kwibaza uruzabibu tudashaka kureka uruzabibu twagumyeho uruzabibu turi kumwe narwo ndaje mbabwira ubutunzi burindwi buhe bubise mu gakiza utunze niba uri hano utarana kakira tekerezeho neza cyaba ari cyo cyemezo cyiza kirusha ibindi byemezo wafashe mu buzima nicyo cyemezo umuntu aticuza niko twavuze twavuze ko umuntu ajya yicuza ibintu byinshi kicuza amafakirite yize atahayitunza kwiga ibindi ibintu byo byari ku isoko ntimubizi umuntu akicuza ati kuki namushatse ariko tiyonza kwishakira Jacques tiyonza karora nkoreye iyonza kandi muri cyagiye cyo guhitamo warushyushye ariko kuvuga ati ngiye mwendi magambo ibyemezo bindi dufata hano mu isi kubyicuzwaho ni ikintu cyoroshye ariko agakiza nta muntu n'umujye wicuza kuba yarakijijwe nta muntu n'umujye wicuza kuba yaramenye Kristo umuntu uzumva byicuza uzamenye ko atabihagazemo neza ariko umuntu wabibayemo neza akabihagararamo uzamenye ntabwo ajya yicuza ahubwo uko bwije n'uko bukeye avuga ngo ushimwe ko wanyimenyekanishije uko bwije n'uko bukeye avuga ngo ndashima umusaraba ndashima ya mva nziza ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu kubera ko twabonye muri iyi si y'akavuyo ya deception nyinshi muri iyi si yo guhindukwa n'abantu n'ibintu twamenye ibanga Dawidi yaravuze ngo mbere urutare n'ubuturo ngo aho nzajya mbasha guhungira ngo wategetse kumpisha n'ahandi umva reka mabwire muri iyi si reka Imana mbivuge ne muri iyi si dutuye n'ahandi hantu wakwihisha uretse muri Yesu ubundi bwihisho bwose burava kandi buratonyanga mafaranga wayagira ukayihishamo ariko ukarara udasinzire twarabibonye ndabeshya se ameza kuzura ibiryo ariko ukabura apeti yo kubirya manishi ukagira intebe nziza y'icyubahiro ariko ukayibanaho igikomere ntuyisekereho ukurebye wese akajya yibaza ati ariko kuki ahora yijimye kandi ubona atuye kuriya reka da nubwo afite ubwihisho bw'icyubahiro ariko burava ufite ubwenge mana nihimbazwe mana nishimwe ariko muri Yesu turi amahoro 120 niko yavuze yavuze ngo ubwo umwami 125 ubwo umwami Yesu ankunda ariko imana ni nziza aravuga ngo no mu byago no mu kinamu aravuga ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndiki yemwe ndamahoro manishi uruzabibu rwawe rugumane aharu ntagira ikintu kubeshya kuko ibyo agiye kuguha ni pirati wabirarana ariko ntubyirirwane wabirya ariko bikagutera uburwayi kuko ibyo ahabu ni pirati ariko uruzabibu rwa Naboti ni urw'abasekuruza ni urw'imana ya kera Yohana yaravuze ngo jambo yahozeho ngo nta cyaremwe na kimwe kitaremwe manishimwe agakiza kawe rero agakiza kawe kamabwira ibintu birindwi ndabisoma gusa ntabwo mbisobanura ku bw'amasaha agakiza kawe icya mbere agakiza kawe agakiza imana yaguhaye niyo mahoro yuzuye muri iyi si gakiza kawe niyo mahoro yuzuye na mahoro yuzuye twabona muri iyi si kwa data ni ubusa hasendereye Bwana asifiwe. Amen. Bigeze kuduha igitekerezo cy'umugabo umwe. Niba byarabayeho cyangwa bitarabayeho simbisi. Ariko yaba n'imfashanyigisho. Yari umugabo w'umukorodoniye udoda inkweto ku muhanda. Ahantu yadode ngo hacaga umuntu w'umukire akahaca buri gihe. Ariko yakwitegereza uwo mugabo udoda ngo akabona arishimye pe. Ngo akadoda ari
bakadoda neze rutuntu twose aba tari ku mugabo himwe ngamucaho amanurikira huri ngo yumva ari mararirimba makorasi yabarokore ngo yumva ari marahima twavuze ngagakiza kawe niyo mahoro yuzuye manishim ah rekana na konte bireke ibya konte bubiretse bubiretse rekana no kuvuga ngo sweet heart buretse navuze ngo agakiza konyine niyo mahoro agize ati hari nibindi biyaduha nibyo ariko hari giye batuzuye ariko kwa Yesu niho haramaho agize ati mugabo ngo akamucaho mugabo akamucaho rimwe ngo mugabo amucaho arambwe terere wa mugabo ndashaka kuva kuri uyu muhanda nibyo bintu rirwa mu byibiririmbo wirirwa uririmba nkwataye umutwe nkwasaze va muri ibyo bintu ngo amuha amafaranga menshi arambwe tifataye amafaranga uzashaka ibindi bintu ugenda ukora uri utarataye umutwe kwirirwa uririmbo ririmbo mugabo barayafashe mugabo ngo aragiye arayabika agaruka ku muhanda kwidodera uko adoda aririmba none ngo akajya kubita agatima ahantu yabitse amafaranga akavuga ati umugore arayajyanye ngo akabashyize hasi urukweto akajya guhindura ahantu yahishe niba yahishe mu nguni akayimura akayashyira munsi y'ikintu runaka ngo yakongera yasubirayo ngo umutima ukongera ukamurya ngo akongera akagaruka ngo akongera akayakuraho yashyize umunsi wose ukira arimo ahindagura ibyo kuririmba bimukamamo ibyo kugira ute ngo haciye iminsi itatu ngo abura amahoro wa mugabo ngo haciye na ngo aramuhagarika ntabwo ateye wa mugabo we wangiriye neza ndagushimira wampaye amafaranga ngo ngende atari kaya amafaranga wampaye kuva wayamo sinsinzira mba ndotaguzwa ngo barayajyanye mba ndotaguzwa ngo umugore arayimuye none rero wa mugabo we subirana amafaranga yawe maze rero njyewe njyewe nkomeze nidodera udukweto twanjye ntacyo byari bintwaye ibi bintu byawe byambujije amahoro kambabwire amahoro ntayo yewe data we nahahuriye n'ibigaraga uva kuntu haba kuki yavuze ngo nahe imitini imzabibu nize bagahingira ubusimyera yaravuze ngo imva bigashira mu bira yaravuze ngo nta kabuza reka babwire ibanga rikomeye kubera ko Yesu ajya kugenda isezerano ry'amahoro bishaka kuvuga ngo amahoro ni ingwate y'abarokore kugeza igihe Yesu azagaruka gutwara itorero ariko mwacyumvise amahoro y'abarokore ni ingwate nk'uko umwuka wera nawe ari ingwate n'amahoro y'abarokore nayo ni ingwate niyo mpamvu uzabaza umuntu ati ariko mu barokore ni iki kintu wabonye amahoro wese ubwiye nahabonye amahoro nahabonye kubera iki kubera ko amahoro ni isezerano ry'abizera umva uruzabibu rwawe agakiza kawe niyo mahoro yuzuye watunga uri hano mu isi naho ikindi cyose kizaguranwa ngo ugiye kubona amahoro nayo igihe gitoya ariko amahoro yuzuye nayo kwa Yesu kabiri agakiza kawe kamabwire agakiza kawe nicyo cyubahiro cyawe agakiza nicyo cyubahiro cyawe agakiza kawe nicyo cyubahiro cyawe reka mabwire kugira ngo umenye ukuntu agakiza ari icyubahiro cyawe uzareba abantu bose bagiye bagatakaza iyo witegereje usanga icyubahiro cy'Imana cyarabavuyeho ubwiza urakoze cyane ubwiza bw'Imana bwarabavuyeho buri gihe utibona gutyo utibona ngo urasuzuguritse utibona ngo ntacyo ntunze iyo isi ikurebye ikubonamo icyubahiro iyo imiryango uvukamo ikubonye ikubonye umuntu wo kugishwa inama kandi niyo waba ufite imyaka mike agakiza gashobora gutuma ugira inama abasaza n'abakecuru kubera ko agakiza nicyo cyubahiro cyawe bakuru Petero yavuze ngo turi abantu isanga ryera abantu Imana yironkeye kugira ngo bamamaze ishimwe aravuga ngo turi ubwoko butuye ukwabwo
muyandi magambo agakiza ufite ni icyubahiro mu banyeshuri wigana nawe. Iyo bagize ikibazo niwe bagana, si uko uri umunyabwenge cyane, si uko unabaruta cyane, ahubwo Imana ikurimo ibatera ubwoba bakabona ari wowe kugishwa inama. Uzareba umuntu wakambuye, uzareba umuntu wagataye, nta kitamumenyera. Kubera ko umunyacyubahiro nta kintu gipfa kumukinisha. Mubizi mwese, asa no mu isi iyo umuntu afite icyubahiro yageze ahantu ibintu biracicikana, ariko icyubahiro cyavuye ku muntu nta muntu utamumenyera. Ni nuko ubwiza bw'Imana iyo bwatuvuyeho nta kitatumenyera, ariko iyo agakiza tugafite umukobwa aratambuka bamurebe bakavuga ngo uriya ntabwo ari uwo gukinishwa, kuko agakiza ni icyubahiro. Manishi miryango iricara bakavuga ngo ya reka mabwi umunyacyubahiro ntabwo umubwira ibyo ubonye, kubera agakiza ari icyubahiro. N'abantu bageramo bari kuvuga ubusa bagaceceka ati murokore yaje, ntiwapfa kumubwira ibyo ubonye, kuko agakiza kacu nicyo cyubahiro. Ibyo aha bashaka kuguguranira ni icyubahiro cy'umunsi, ariko agakiza ni icyubahiro cy'iteka ryose. Ibyo aha bashaka kukubesha, ibyo aha bashaka kugutereta, nakugenza gutya, nagukiza mu gihe gito, arakubeshya. Nakwereka ukuntu tubigenza, nakwereka uko tubikora. Oya, agakiza Imana yaduhaye ni icyubahiro. Naboti impamvu yanze gutanga uruzabibu cya cyubahiro cye kikaba n'icyubahiro cy'abasekuru, avuga ngo sinakora ikosa ryo kwiyambura iki cyubahiro, ryo kwiyambura ubwiza. Reka mabwire, agakiza Imana yaduhaye n'ubwiza yadushyizeho. Mana ishimwe. Ariga kaminuza akagira ama PhD, akagira impamyabushobozi z'ikirenga, ariko ntibimubuze kurara muri ruhurura. Yakomeretse, yaguye, kubera iki? Kubera ko burya umwanditsi w'imigani yanditse amagambo y'ubwenge, yaravuze ngo kubaha Uwiteka kuva Musa ngo niko kujijuka. Gusa ntabwo yavuze ngo amametrize, kandi nabo barigaga. Yaravuze ngo kubaha Uwiteka nibwo bwenge, ngo kandi kuva mu byaha niko kugira niko kujijuka. Agakiza kawe nicyo cyubahiro. Uyu mugoroba naje kubwira abanaboti ngo nimugumane agakiza kanyu, nimugumane uruzabibu rwanyu. Ahabu ntakubeshye, Ahabu ntagushuke, arimo arakubeshya n'iby'igihe gito. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana nihimbazwe. Turi muri iri jambo, nahoze numva ngo harimo n'abizera bameze bafitiye babona abandi bizera baguye, babona abandi bizera babivuyemo bari mu isi, bakaba bafite amashyushyu yo kumera nkabo. Have uruzabibu rwawe ni urw'agaciro, kandi uruzabibu rwawe nicyo cyubahiro, nicyo cyubahiro cyawe. Icya gatatu Imana ishimwe, icya gatatu uruzabibu rwawe gatatu, masaha yanjye ndayakoresha neza ku buryo saa moya turaba dushoshe. Uruzabibu rwawe, icya gatatu uruzabibu rwawe, nk'uko Imana yarambwiye ngo agakiza kawe niwo mugisha wawe. Agakiza kawe niwo mugisha wawe, agakiza kawe niwo mugisha wawe. Imana ishimwe, agakiza kawe niwo mugisha wawe. Imana nihimbazwe. No kwa Yesu abantu bajya batunga, bene data, kwa Yesu abantu bajya batunga bagatunganirwa, kwa Yesu abantu bajya bagira umugisha, bajya bagira n'ibifatika, kwa Yesu birahaba nabyo. Imana ishimwe, agakiza kawe niwo mugisha wawe. Ibindi byose byashaka kukubesha birashaka kukwaka umugisha, si byo se? Ibindi aho bashaka kukubesha birashaka. Bibiliya umuririmbyi yaririmbye neza, yaravuze ngo muri Yesu harimo byose twakenera, muri Yesu harimo byose twakwifuza. Agakiza kawe rero niwo mugisha wawe ukiri mu isi. Manishi, Mana nihimbazwe. Tujya tubona abantu batunze, njyamo na marankingi y'abantu b'ababiliyoneri n'abandi bafite amafaranga menshi, harimo n'abapasiteri. No kwa Yesu birahaba,
no kwa Yesu gutunga birahaba no kwa Yesu mugisha urahaba Imana ishimwe no kwa Yesu bifatika bijya bihaba Bwana sifiwe niro aha aha batakubesha akakugira kwa Pilato kandi warufite iki katuzamurira Imana icyubahiro agakiza kacu niwo mugisha wacu Imana ishimwe reka mabwiza ukuri umva ntacyakubuza kuba umubankiye ntacyakubuza kuba umusirikare ntacyakubuza kuba umucuruzi ntacyakubuza kuba umuganga mwiza kandi ufite agakiza Imana ishimwe twavuze rero ngo agakiza twahawe n'ima twavuze ngo agakiza twakiri niwe mugisha ugundire cyane kuko muri ako gakiza harimo byinshi wakenera kandi none mbabwira ikiyongereho harimo n'ibyo utazi manishi utaje unatekereza utigeze unarota ariko agakiza kakaba kagushyira ahantu abantu batigeze bagutekereza Imana ikaba yakuzamura gushyira ahandi hantu icyakangahe icyakane agakiza twakiriye aka gakiza ikireka nkivuge kuko ngiye kugisobanura gisobanura ari kinini agakiza twahawe niko kadusobanurira intego y'ubuzima bwacu ku isi ndiho kubera iki isinyibereyeho iki kubera iki agakiza twakiriye niko kadusobanurira intego y'ubuzima kubera ko iyo tutarakazamo twari mu kavuyo nimubizi se twari he twari mu kavuyo agakiza rero niko kaduhishurira intego y'ubuzima niko katwereka niko kadufungura amaso niko katwereka ukuntu twari twarayobye manishe kubera ko niko kadusobanurira intego y'ubuzima bwacu bene data ntushobora kumenya ikintu Imana yakuremeye utarahera ku isoko ryo kuremwa ni nk'uko niyo twaravuze ngo umuntu aguhaye iriya piano iteretse hariya ntaguhe kataloge yayo yazarinda ibo rikagitora urubumbu utarayikoresha kuko ntuzi kwikora umuntu aguhaye telefone utazi kwikora akavuga ngo akira udafite kataloge udafite iki yazarinda igupfira mu biganza utarayikoresha ariko iyo ufite kataloge uravuga ngo iyo bakanze yesi baba bitabye iyo bakanze agatukura baba kubye iyo bakanze akazamuka baba bashyizemo meni kubera ko ubu ufite icyo ugenderaho natwe kugira ngo dusobanukirwe intego y'ubuzima ni uko tujya ku isoko ry'utanga ubuzima ari we Kristo kandi iyo dufite agakiza tuba dufite uwo mwana iyo turi muri Yesu rero nibwo duhishurirwa ikintu twaremewe ariko iyo tukiri mu isi tuba tukiri mu kavuyo utazi ngo nakora iki utazi ngo nderekezaye utazi ngo ndabigenzane gumana uruzabibu rwawe maze uhishurirwe intego y'ubuzima bwawe gumana uruzabibu rwawe maze Imana iguhishurire icyo waremewe gumana uruzabibu rwawe maze Imana ikwereke icyo ukwiye gukora icya kangahe icya gatanu reka wari nacyo dusorezaho nacyo icya gatanu icya gatanu reka icyari cya nyuma kuri iyi lisite reka nkigire icya gatanu ntacyo bitwaye icya gatanu uruzabibu rwawe agakiza kawe niryo herezo ryiza muri iyi si kaba aricyo dusorezaho agakiza kawe niryo herezo ryiza bene data ube inzobe ube igikara ufite iherezo utunge ntutunge hari iherezo ukomere ntukomere uko byagenda kose hari iki uva ubyara abana benshi ntubabyare uko bizagenda kose hari iki agakiza rero niyo herezo ryiza umuntu ari muri iyi si niyo mpamvu Balamu yavuze ngo icyampa nkipfira nk'uko abakiranutsi bapfa mu gitabo cyo kubara 23:10 yavuze ngo icyampa nkipfira nk'uko abakiranutsi bapfa mu komplete icyama nyipfura nk'uko abakiranutsi bapfa ngo maze iherezo ryanjye ngo rikazamera nk'irya Yohana ari Patimo avuga neza aravuga ngo hahirwa abapfa bapfira mu mwami ngo n'umwuka w'ibihamya ngo ye ngo waruke imiroho n'imihati ngo maze imirimo myiza wakoze agakiza niryo herezo ryiza muri iyi si
munaratunga munarabigira umuntu wese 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 aratunga akagira gatunganirwa bandi bagagira mu ariko buri muntu wese ajya agira iherezo manishi kandi bene data ni ku migabane yose umwe yaratubwiye ngo twajya muri Amerika ngo yagezeyo ngo asangayo ngo naho hari ibituro ngo naho barashyingura yavuze ngo narazengurutse hose nsanga bagira bate barashingwa aravuga ngo ariko nta kindi cyiza twakora ni ukwishyira muri Yesu kugira ngo azaduhe iherezo tukwiye gusenga nabo tabwira Ahabu aramuga ngo biragatsindwa n'Uwiteka ko nagurana uruzabibu rwanjye ifeza cyangwa imirima aravuga ngo uru ruzabibu nzarugundira mpaka tuvuze biki nawe ufite byinshi mugakiza twabonye ibyerekezo byuzuye mugakiza twabonye ihumure ryuzuye baba we ihumure ryize rite kubera ko muri iyi si ibihe birasimburana babanje babivuze ibyaga makuba ariko mugakiza twabonye komera y'Imana twabonye ihumure ya Yesu umuntu agakomera mugihe kitari cyo gukomera ariko agakomera Mani shimwe umuntu akakira ibyo atabasha guhindura nafare akabyakira natumutwe akabyakira himanike akakira ibyo atabasha guhindura mugumana uruzabivu naboti ntabahindura ahabu ntabahindurishe Naboti uri hano wese agumana uruzabibu agakiza kawe niyo mahoro yawe agakiza kawe nicyo humure agakiza kawe nicyo cyerekezo agakiza kawe nicyo cyubahiro agakiza kawe niyo ntego yo kubaho agakiza kawe nicyo herezo ryiza ukiri mu isi kadusenga n'Imana Mana data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze Naboti asubiza hano ngo biragatsindwa ko nagurana uruzabibu rwanjye natwe dufite byinshi biba bidushaka kutuguranira ngo bidukureho uruzabibu waduhaye ariko gakiza keza turafenze cyane kugira ngo Uwiteka pange imbaraga muri aya materaniro bavuye baha imbaraga bagabo baha imbaraga basore n'abakobwa baha imbaraga kugira ngo babashe kurinda uruzabibu rwawe kuko twafenze gakiza waduhaye ntacyo twakagereranya nacyo muri iyi si n'ubuntu twagiriwe n'imbabazi twagiriwe bityo rero uduhe kubera amaso uru ruzabibu kugira ngo aha bataduhindurira duhana umugisha n'abera bose bumvishe iri jambo kandi Uwiteka nyiringabo mutima ufashe ibyemezo bitandukanye uyishyigikire kugira ngo Uwiteka bakomeze kuba mu rwuri ndetse bakomeze kukubera abana nawe ubabere Imana ubuntu bwawe n'amahoro bikomeze kubana natwe maze umwigisha asangire n'abigishwa kugira ngo ubwami bwa Data bukomeze kwaguka mu izina rya Yesu Kristo dusenze kandi twizeye amen Imana ibarebe neza kandi ibahe umugisha amen.